Amen. Nimwebwe mbaraga zabo, nimwebwe maboko yabo, nimwebwe mubatekereza, nimwe mubakosoza. Sokrate yaravuze ngo aho gutakaza umwanya munini wisigura, wotakaza umwanya munini cyane utegura ibyo ugiye gukora kugira ngo bibe bitarimwo agasenge. Kuyobora abasore, umurimo wo kuyobora ni umurimo ugoye cyane, kandi muri iki gihe kuyoboka nanone nabyo ni ibintu bigoye cyane. Ariko nimutuza imitima, umutima iyo utuje uzara amahoro. Amen. Umutima iyo utuje ukavangura abantu, ibyo bavuga ni byinshi, uko abantu badasa mu buryo bw'imibereho niko n'ibitekerezo bidasa. Ariko bene data, ruziruko rwacu, ndagira ngo mbabwire ngo kubera kuko uruziruko arizo mbaraga, uruziruko ariyo maboko, uruziruko ariyo kazoza k'imiryango, k'ubwoko, k'igihugu, mubwire ibitekerezo byanyu mubituze, kandi hagati mu bitekerezo byanyu mushiremo akayunguruzo. Amen. Ibyo twumva byose tugira akayunguruzo kayungurura kagakuramo ibibi, ibyiza akaba ari byo tugumana, akaba ari byo twubakiraho kugira ngo bishobore kudufasha. Murabona kuko twareka kuvuga kuri iki kintu, turi mu mahanga iwacu harasa nkaho hatewe ibibazo, byarabaye umwanzi yashakaga ko hasenyuka ariko ntiyashoboye gusenyuka. Impamvu iwacu hakiriho ni amaboko y'abasore, abahungu, abakobwa bishize hamwe bati byabo murabizi, bagenda kubaka igihugu, bagenda kuramira igihugu, bagenda kubana n'ababyeyi, barashikama mu gihugu kugira ngo hadasenyuka. Abasore, abasore ni imbaraga. Umwanya wanyu ubwo mwishize hamwe, ubumwe ni imbaraga. Mutekereze ku buzima bwanyu, mutekereze n'iwacu, imbaraga zanyu muzishore kugira ngo umunyamurenge n'abanyamurenge babe umuntu umwe, kandi murenge wacu hubakike hongeye, kandi habeho umunyamurenge, abeho yubahwe kandi yubahike, kubera kuko nimwe maboko yabo, nimwe mbaraga zabo, nimwe bitekerezo byabo. Usigaje minota ine rero ndashimira cyane abakobwa, abakobwa bashoboye kwitinyuka nabo bakaja mwiyi murano mahiganwa cyangwa se murano marushanwa. Turabashimira cyane kubw'icyizere mwigiriye, kandi turabashigikiye. Mukuri abakobwa barashoboye, aho muzabibonera muzarebe mu ndi wanyu. Iyo umubyeyi wawe w'umumama yazindutse mu rugo, uza wamubwira ngo ibintu byose byahagaze, kandi umubyeyi w'umupapa ahari ni ukubera ko mama aba yagiye. Umwana w'umukobwa arashoboye, ashoboye imirimo myinshi, dufite n'ingero nyinshi mu bikorwa bihari n'ibi batweretse. Harimo iby'abakobwa bakora, harimo iby'abagore bakora, kandi babikorana imbaraga, babereye umugisha ubwoko, babereye umugisha igihugu cyacu. Abakobwa barashoboye, mwitinyuke, muje mu ruhando cyo kimwe n'abandi, mukorere ubwoko, tuzakorera n'igihugu. Imana yo mu ijuru ikomeze ibakomeze cyane. Sinurangiza nanone ntabagiriye inama, mwirinde ikintu cyose cyaducamo cyangwa se cyatuzanamo amacakubiri. Umunyamurenge nimba akiri iwacu ni ukubera ko hari ababyitangiye, kandi umunyamurenge ni umwe, kandi icyo arwanira ni ukugira ngo umurenge hagume habeho. Hariho amazina abantu bagenda bafata, ariko ayo mazina yose nayatekerejeho sanga ni ubuhanuzi. Iri zina rya twirwaneho, ntidushobora kuguma imurenge twaratewe tudashoboye guhaguruka ngo twirwaneho. Ubundi kandi kuguma imurenge naho ntidushobora kugumayo tudafite abaturwanirira, kandi kuturwanirira baba baturwanirira kugira ngo tugumeyo. Rero umunyamurenge ni umwe, abanyamurenge musenyere ku mugozi umwe, abanyamurenge muje inama imwe, abanyamurenge mufatane mu nda mukundane, ahasigaye
twese dusenga Imana kugira ngo Imana izatugeze ku bikorwa bikomeye kandi by'iterambere kandi cyonzi aya matora turimo ejo nejo bundi Imana izaduheza andi matora meza noneho turi mu gihugu kuko Imana idufitiye imigambi myiza Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza murakoze cyane.